menya amateka, ubusobanuro n'inkomoko by'izina ryawe. Inshuti mwese dukomeje kubana hano kuri televiziyo Kiliziya Imwe, aho muherereye hirya no hino, mbahaye ikaze mu kiganiro cyamenya sobanukirwa amateka, ubusobanuro n'inkomoko by'izina ryawe. Ni Jean Pierre Urukundo muzakomeza kugenda mubana hano kuri Kiliziya Imwe TV. Ni ikiganiro cyaje cyunganira ikiganiro tumenye kandi twigire ku mateka y'abatagatifu, aho twagendaga turebera hamwe akamaro k'izina naho ryakomotse mu bijyanye na roho. Ubu noneho rero muri iki kiganiro tuzajya turebera hamwe ibijyanye n'ubusobanuro, meaning, definitions n'inkomoko y'amazina. Izina ni gute ryaje muri sosiyete, ryahereye mu kihe gihugu, ryakwirakwiye rite, rivuze iki mu mico. Ibyo byose hamwe n'ibindi mwifuza mushobora kutwandikira muri comment, tukagenda tubibagiramo mu buryo burambuye. Mbahaye ikaze rero mu kiganiro cy'uyu munsi, aho tugiye kurebera hamwe amateka ndetse n'inkomoko y'izina Sophia. Murakaza neza mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Tugiye gusuzuma izina rifite amateka akomeye, ubusobanuro buhambaye n'uburyo ryakwirakwiriye ku isi, izina Sophia. Izina Sophia rikomoka ku kigereki cya kera, Ancient Greek, risobanura ubwenge cyangwa se ubuhanga, wisdom. Mu Bagiriki ba kera, Sophia ryari ijambo ry'icyubahiro rihuza ubumenyi n'ubushishozi. Muri filozofiya y'abahanga nka Plato na Aristote, Sophia yafatwaga nk'ubwenge bw'ikirenga. Mu nyandiko ya Gikristu ryakoreshejwe mu gusobanura ihame ry'ubwenge bw'Imana. Hari urusengero rwa Hagia Sophia rwubatswe mu kinyejana cya 6 muri Istanbul. Izina ryahindutse ikimenyetso cy'ukwemera n'ubwenge. Hagia Sophia bivuga ubwenge butagatifu cyangwa bwera. Uko ryakwirakwiye ku isi, izina Sophia mu bihugu by'Uburayi, mu Burusiya, muri Ukraine n'Abaromaniya. Sophia ni izina rikunze guhabwa abakobwa, rifitanye isano n'urusengero rwa Hagia Sophia mu Burayi bw'iburengerazuba. Rikomeza gufatwa nk'izina ry'ubwenge. Ibihugu by'Abarabu rikoreshwa cyane mu bihugu rihindurwa mu nyuguti zitandukanye, ariko n'ubundi bari gifite meaning ya Sophia. Ubusobanuro n'ubundi bukomeza ari ubwenge cyangwa se ubuziranenge, ubuhanga. Mu bihugu bya Afurika, izina Sophia rikunze gukoreshwa mu buryo bw'inyuguti zitandukanye, aho dushobora kwandika Sophia, SOFIA, Sophia, aho iyo ya abo bandika ya n'ubundi, cyangwa se Sophia abo bandika SOPHIA. Sophia rikaba rifatwa nk'izina ry'ubwiza n'ubushishozi. Mu Rwanda rikunze guhabwa abakobwa mu miryango ikunda guha agaciro ubumenyi. Amerika n'isi yose, Sophia ni rimwe mu mazina akunzwe kuza imbere mu mazina y'abakobwa mu myaka ya vuba. Rikaba rifatwa nk'izina rigezweho ariko rifite amateka akomeye. Ubusobanuro mu buzima bwa none. Izina Sophia rikunze kuranga abantu bafite ubushishozi n'ubuhanga mu gufata ibyemezo. Bakunda kwiga no gusangira ubumenyi. Ba Sophia kandi bagira umutima w'impuhwe n'inyangamugayo. Bakaba inyangamugayo.
ikigereranyo cyaho rikunze gukoreshwa mu bice bitandukanye mu bihugu by'uburayi, rikifashishwa nk'irisobanura ubwenge, no mu Barabu nuko, ariko muri Afurika izina Sofiya iyo ryifashishijwe ahanini baba bashatse gusobanura ubwiza cyangwa se ubushishozi. Muri Amerika naho nuko barifata nk'izina rigezweho ndetse rifite amateka akomeye. Hari andi mazina afitanye isano n'ubwenge ashobora kugendana n'izina Sofiya, harimo nka Salome, igiheburayo kivuga amahoro cyangwa se ubwiyunge. Izina Prudence, ikilatini rivuga naryo ubushishozi, kwitonda mu gufata ibyemezo. Sagesse ni izina ry'igifaransa rivuga n'ubundi ubwenge cyangwa se ubushishozi. Sapientia ni ikilatini rivuga naryo ubwenge buhanitse. Minervo ni ikilatini rivuga umwari w'ubwenge mu myemerere ya Roma. Hari izina kandi Athena ryo mu Kigiriki rivuga umwari w'ubwenge naryo n'intambara yo kurengera. Hari n'izina kandi Veronica naryo riva mu kilatini rivuga ukuri, guharanira cyangwa se guharanira ukuri. Hari rero n'amazina y'abahungu afitanye isano n'ubwenge. Twabonye nka Salome ku bakobwa, ariko ku bahungu harimo Salomon riva naryo ku giheburayi rivuga amahoro. Turebye nko ku mwami Salome wamenyekanye ku bushishozi, Sage mu cyongereza rivuga ubwenge, Prudentius, Wisdom, Sophus, Ethan, Hikmati, Akiri n'ayandi. Nka Kwame, Akan ashobora gukoreshwa mu bihugu nka za Ghana. Mu mateka tuzi nka Kwame Nkrumah, umunyabwenge ukunda ukuri. Icyo bivuze mu mico ku mico n'umuco by'abakoresha aya mazina. Izina Sofiya, izina Sofiya si iry'ubwiza gusa, ahubwo rifite ubutumwa bwimbitse, rihuza umuntu n'ihame ry'ubwenge, rikanibutsa ko ubumenyi n'ubushishozi ari indangagaciro z'ingenzi mu buzima. Niba witwa Sofiya, uzirikane neza ko ugomba kugira ubushishozi kandi ukagira ubumenyi, ugakunda ubumenyi. Mu Rwanda n'ahandi guha umwana iri zina ni nko gusaba ko azaba umuntu wubaha ubumenyi, ugira umutima utekereza kandi uharanira ukuri, ukagira impuhwe, ubumuntu. Babyeyi rero, mwita amazina abana banyu ba Sofiya, mubifuriza ibyo byose, ubundi ngo si ukwanga wakwita nabi, kandi izina ni ryo muntu. Izina ufite ugomba kwisanisha naryo. Niba witwa Sofiya ukaba ufite ibintu birangwa n'ubucucu, rwose urimo uranduza izina ry'abandi. Izina Sofiya rivuga ubwenge, ubushobozi, ubushishozi, ubumenyi n'ubumuntu, kugira impuhwe. Aya mazina yose ahuza insanganyamatsiko y'ubwenge, ubushishozi, amahoro n'indangagaciro z'ingenzi mu buzima. Guha umwana iri zina nk'iri ni nko gusaba ko azaba umuntu uharanira ukuri, amahoro n'ubumenyi. Izina Sofiya ni urumuri rwerekana ko ubwenge ari isoko y'ubuzima. Ni izina ryambukiranya imico n'imipaka, rikaba rihuza abantu ku isi yose mu ndangagaciro z'ubushishozi, ubumenyi n'ubwiza bw'umutima. Guha umwana iri zina ni nko gusaba ko azaba umuntu wubaha ubumenyi, agira umutima utekereza kandi uharanira ukuri. Bityo Sofiya si izina gusa, ahubwo ni ubutumwa bw'ubuzima, ubwenge n'ubushishozi. Ni televiziyo Kiliziya Imwe ukomeje gukurikira.
nyuma y'uko twababwiraga amateka y'abatagatifu tukababwira amazina gusa ku mateka y'abatagatifu duhera ku buzima bwa roho, twinjiye noneho mu kiganiro kidufasha kwisobanukirwa, kumenya amazina yacu. Abafite kuzita amazina bashobora kujya batubaza amazina tukabasobanurira icyo avuga n'inkomoko byayo. Mwaryumvise rero, izina Sofiya ni izina ryiza rivuga ubwiza, ariko nanone rifite amateka akomeye kubera ko ni ugusabira abacu imigisha. Twitirira abana bacu amazina meza kubera ko izina ni ryo muntu. Numwita ntabyo, wenda warikuye nko mu kandi karimi kumva umuntu ngo yitwa nothing, namara kumenya ubusobanuro bwabyo nawe azaba nothing, kubera ko azavuga ati buri mubyeyi yarinyise nyine yabitekerejeho neza, am nothing. Byaba ari ikibazo. Ni muri urwo rwego rero ababyeyi, abitegura kuba ababyeyi, muze mwita izina mutagendeye ku njyana ngo ni nothing, ahubwo muze mugendera ku busobanuro bw'izina, byaba mu buzima bwa roho umenye ngo mutagatifu Sofiya yabayeho ate, nujya no mu bumenyi bw'isi unamenye ngo iri zina ubusanzwe risobanura iki, amateka yaryo ni ayahe, ku buryo umwana wanjye nabikurikirana azabyigiraho kandi akagera kure. Ni ikiganiro rero menya ubusobanuro, inkomoko n'amateka y'izina ryawe kuri televiziyo Kiliziya Imwe. Njye dukomeje kubana, nitwa Jean Pierre. Niba utarakoze subscribe uzatakara. Reka rero tubane mu bindi biganiro. Amahoro y'Imana kuri mwese.